ishomoye reka rero twakire n'undi mukozi w'imana nawe yegere hino nawe yegere hino nawe abibwire anabasuhuze mu izina rya Yesu karibu karibu bravo neza bravo yego yego ngaho tugire gutya haleluya amen haleluya amen hanyuma nge nitwa niyongera drenari bamwe muri kano gace ndabona abanzi agari ubwa mbere bambonye ariko hariya bashobora kuba harimo aba mbere bambonye amen nitwa niyongera drenari hanyuma ndi umukristo ku cy'inteko mu majyepfo abantu bazihuye muri paruwasi ya save ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'abana babiri amina amen hanyuma nanjye ndi umuhanzi nyine twikunda indirimbo yitwa toka shitani urayizi indirimbo yitwa bigarure bakunze kwita toka shitani hanyuma mu kanya turabigaruza mu izina rya Yesu amen murakoze
Munzira